Mwese abakunzi ba televiziyo Rwanda ibihe byiza kuri mwese aho muherereye hirya no hino undi munsi mwiza uraje wa gatandatu wa RTV kickoff tubahayemo ikaze aho muherereye hirya no hino ni RTV kickoff ibanziriza ya nyuma y'ukwezi hasigayemo kwa mbere nyine ni ya mbere ibanziriza ya nyuma hasigaye imwe y'ukwezi kwa mbere kuki bavuga ngo janvier ngo ntigende ugufite impamvu uri kugende aho ugufite amapine Odafida yo kwezi kwa mekuda fita mapine ntabwo kugenda ariko niba ufita wowe ufita mapine nyine nimo kuri kwihuta ntaho kuri kujya kwa cyari kubise urabona byanze ndumva turimo kwita icya 10 twageze tariki 20 ngende kuri kwita icya 10 harabure iminsi 10 numwe kwezi kurangira ngende kwita icya 10 nyine wowe ni kuvyumva ariko nyine yo iyo kwezi kwa mbere ufita mapine wowe iyo umuntu afita mapine kuba kugenda nk'iyi aka mapine ni igihe ufita anyerera Ibyo ntibizagukange. Ngero nta ngero. Ari ufite agapasi. Nene wajya ngo nimenyuru uri gukugenda. Niho nyawe ni kugendera ku munyururu. Ngero yigeze ku. Yaza kugendera ku munyururu. Yigeze ku itariki ya 10 z'ukwa mbere. 10 z'ukwa mbere niho ugeze. Nuko twinjiye muri RTV kickoff. RTV kickoff yo uyu munsi iraza kugira ibyiciro bibiri mukanya turaza kwakira umutumirwa muraza kumumenya amaze kuhagera ariko kandi reka duhere kuri shampiyona y'u Rwanda umunsi wa 17 bivuze ko ari umunsi wa kabiri w'igice cya kabiri cya shampiyona nk'uko Ferwafa iyi ni saison ngira ngo ya kabiri bamaze kutumenyereza ko tugomba kugira Friday umunsi wo kuwa gatanu Friday night ijoro ryakeye Rayon Sport nabonye bose batangiye agahashtag akavuga ngo ngo burya sibuno eh Rayon Sport yatsinze na ka Friday party oya ariko kwa kuba burya sibuno ariko gafite mini burya sibuno Friday party se kanu wose we bihari gende byandike muri Google yo kutabibona burya sibuno Rayon Sport yakinaga na Gorilla Football Club ni umukino turi bugarukeho warangiye Rayon Sport itsinze Gorilla igitego kimwe ku busa ariko kuri wa gatandatu Etoile de l'Est irakira ikipe ya Sunrise Bugesera yakira ikipe ya Musanze Ice Kigali yakire Kiyovu Etincel yakira ikipe ya Magaju ku munsi w'ejo imikino izakomeza Muhazi na Gasogi mu gihe cyo Marine zakina ikipe ya Mukura Police na Perefs derby umutekano niyo tuza kwitaho kuko tuza kwita kuri derby y'umujyi wa Kigali agati ikipe ya Ice Kigali ndetse n'ikipe ya Kiyovu Sport gusa ngo tuza kuvuga ku bafite ibibazo uyu munsi umpunganya mvuga afite ibibazo ngaho abo ni bande yabaza kumuvuga iyo abo ni ya match ya Bugesera na Musanze ya ni match abanyabibazo Bugesera na Musanze ibibazo biri mu Bugesera se aho cyangwa uraza kubimbira ni abanyabibazo ukine mvuge ngo ni match umuntu ufite ikibazo oya ni match abanyabibazo iburyo ni umuntu iburyo ni umuntu reka duhere mu ijoro rya cyeye ikipe ya Rayon Sport yari yakiriye ikipe ya Gorilla Football Club wari umukino wabimburiye iyindi wari umukino mu by'ukuri ushingiye ku bafana baje wabonaga ko abafana b'ikipe ya Rayon Sport bashobora kuba batinye uyu mukino n'ikipe ya Gorilla kongera kubabarira imbere mu maso y'imenankuru ariko n'umukino nyine warangiye hashtag ibaye burya sibuno kuko ikipe ya Rayon Sport yatsinze Gorilla Football Club igitego kimwe ku busa igitego gye navuga ngo kigiwe mu myitozo kuri Rayon Sport ariko ku burangare bw'abakinnyi b'ikipe ya Gorilla Football Club kuko yari kufra nyuma y'ikosa ryakorewe kuri Ojela cyagiye bakiri kwisuganya umuzama kiri gupanga mir ruvumba itatsinda igitego nibyo harimo ibintu bibiri harimo byo nk'uko bivugaga ibintu byo mu myitozo n'icyo ku munsi w'ejo hari ibintu byagaragaraga hari nka kufra bateye cyangwa kukona bateye ariko bugingo yake muntu yabasha gutsinda igitego yo kubona ko ari ibintu by'imyitozo ahangaye ikintu kirimo n'iki rero harimo matirite ku rwanda rw'ikipe ya Rayon Sport nuko ngo ubundi umubonye kufra hari umukinnyi umwe ugomba kuzagagarara ku mupira kubera ko hari igihe umusifuzi atababwira ngo mutegereze iki mutegereze sifure no ikipe yindi nayo ntinasaba urukuta icyo gihe mu byukuri mwamuhaye umwanya ikipe gukina icyo gihe rero igihe cyo umukinnyi yagaze ku mupira wo adversaire ntabwo mushobora kuba mwakinura umupira icyabaye rero nyuma y'iri kosa ryamaze gukorerwa kuri Ogera gore yabaye nk'aho mu byukuri idakora ibyo bintu byose kwiyoruganiza hagati yabo urukuta rwo bamaze kurupanga nibyo bamakirangiza reka n'umuzamu yari akibabwira ko bahagarara bakirangiza urukuta rwabo
nibwo Eritier Vumba yitaga kuko ubona ko namatume yisetse mu by'ukuri cyari igitego ubona ko mu by'ukuri ikipe ya Rayon Sports navuga ngo yateguye mu by'ukuri mu mwanya wacyo ariko uko yagiteguye n'ikipe ya Gorilla yabagerageje kuko ikipe ya Gorilla yageze kubagerageze nareka turebe save navuga ngo ni save nziza twabonye ku mugoroba nubwo namatumere ni mugoroba yarameze neza kuko Rayon Sports yatakaga ariko yabonye igitego kimwe gusa bivuze ko umutoza Matumere umunyeza Matumere Arnold yakoze akazi ariko ku mukino wa kabiri Ndiaye Kadim navuga ngo yakoze save abari batangiye kwatse ni ubu wa mbere cyangwa Tamara abo wa mbere navuga ngo nyuma ya iyi save yaje ku minota 78 ni nawe umupira yahuye nawo ukomeye umugoye kuko ikipe ya Gorilla Football Club urebye bari bafite consigne yo gukina bagaprofita amakosa y'ikipe ya Rayon Sports bakabona kujya kuyabyaza umusaruro uyu mupira ku minota 78 waje guterwa nibyo bihe navuga ngo bikomeye umuzamu nziya yahuye nabyo ariko ni nabyo bihe yeretse abareyo ko ahari ashobora no kubafasha kuko mugiye kuri bande tushe kipe yagurira bo babategeje ko ari igitego hakurya kuri Rayon Sports bo bishimiye ibyo Ndiaye yakoze kuko urebye habayeho guhindukira uruhande yarimo ahitakora guhindukira vuba n'abajya kubona documentaire ya France bakoze ku banyeza amavuga ko ubundi umunyeza ashaka gukora save nziza cyane kuri umupira umeze kuriya ngo akoresha icyo bita ngo ni brow pose nuko ngo n'umupira wari waje uturutse hano mu kuboko kw'iburyo icyo gihe akoresha imoso kuko niyo ishobora kuba yadevira umupira neza uko mwindyo ngo iyo ukoresheje kwa kuboko kuri rwa ruhande haba hari amahirwe ko umupira udafata neza ni naho uri bugwire ufite tendance y'uburyo uza kumanuka none areba umupira akoresheje ukuboko kw'ibumoso kugira ngo abashe kurenza navuga ngo naxi ikomeye yageze muri uno mukino reka tujye muri rusange mu mukino wose umukino wari ukaguze amakipe yose muri mu mwaka ushize w'imikino ikipe ya Gorilla icyo gihe yatsinze Rayon Sports bitatu bitatu kuri kimwe ndetse binatuma ikipe ya Rayon Sports icyo gihe iva muri kuruse gikombe abantu benshi bategereje kureba rero uburyo Rayon Sports iza kuresponinga icya kabiri nuko ikipe ya Gorilla yari imaze imikino ibiri ikurikiranye itsinda batsinze umukino wahuje n'ikipe ya Etincelles umunsi wa 16 bahita banakurikizaho Kiyovu Sports benshi bazanywe neza kuri Kiyovu Sports ese ari Kiyovu Sports wenda ifite utubazo ariko se ni Kiyovu Sports nk'izina bibategereje kureba rero icyo igoririza kuri responding Rayon Sports yageragize umukino ubanza w'icyo cya kabiri cya shampiyona batsinzwemo na Gorilla na Gasogi ari nabyo rero bya burya sibuno nuko ngo Gasogi siyo sigurira icyakurikiyeho nuko bageze umukino reka mvuge ngo ni umukino w'imyitozo mwiza umukino bakinagamo n'ikipe ya Interforce batsindamo ibitego bine ku so abantu bategereje kureba uburyo baza kwitwara ikindi rero kirimo muri no mukino ni igaruka ry'abagande bucece kubera ko ahantu hose byaravuzwe abagande bateye akazi icyumweru turabategereje n'abayobozi barabivuga banavuga ko ari cyo umutoza w'abazamu yazize guhita asezererwa kuko niyo yajyanye nabo ariko anagaruka mbere yabo bo kubusimbuza byoroshye we kumusimbuza byoroshye batarahari ntacyo byari nta kibazo kuko undi wese yaza igihe yaza bakinye match ebyiri barazitsinze nta mutoza mukuru nta wungirije nta n'abazamu nta mutoza mukuru nta n'uwungirije nta n'abazamu ariko ntibaje ko batsinze match ebyiri so ibyo rero ntekereza ko ikirimo nuko habayeho ubwumvikane hagati y'abakinnyi ba Rayon Sports reka mbifate gutyo kuko niba bavuze ko abantu bababuze baze bakahita bakomeza nk'aho ntacyabaye nuko bashobora kuba wenda bafite n'impamvu yumvikana uyu ni umutoza w'abazamu wari uhari kuri match nimugoroba ariko njye hari ikintu nshaka kuza kubaza nimugoroba nari nibagiwe kubaza umuvugizi aba bakinnyi hari ibihano babahaye ibaze kujya kuri social media wowe wavuze ko abakinnyi batakaze ukajya kuri social media ukavuga ngo ubutatu butagatifu bwa Rayon Sports bwagarutse ubutatu butagatifu bw'abagande bwaje aho niho nshaka kuvuga nyine yuko hashobora kuba harimo ikintu barabakinisha kuba cyabarengeraga aho rero ikintu aho ndaza kugarukira cyabarengera kandi no bagasanga niba Gasogi yagutsinze ukaba ubizi ko ogera yaguha igishoboka cyose ni igihugu uzamwenda yabitanze kuko niyo wavuye ikosa niyo wavuyeho kufura avuyemo ndetse yagiye gukora gutsinda igitego cy'amateka cy'umutwe nk'ikiroma hari n'ubundi buryo yabonyeraga Matumere hari ahandi yakoze save umupira waruturutse kwa Ruvumbu nanone arongera gusonga ntanga ibihembo ku gitego cyiza nk'igitego cya kimeze igitego cya ogera nagifata nk'igitego cyiza cy'umutwe
Abandi basigaye kuko ikibazo football ni je collectif. Undo sigara avuga eh baragiye baragaruka nibagira icyo babagira baraza barakina baranabataka. Okay nange ntago nzaza journée ebyiri zitani baduha karuhuko mu kwezi kwa kane sinzaboneka. Urumva ugasanga biteje ikibazo muri dressing room kikagenda gikura cyangwa bikarangira n'uvuze ngo aba bari kwibere twe ntituririho nta mupira tuzongera kumuhereza mu kibuga ya kuko igisono cyabyo mano ntabwo igize agera mu kibuga ntacyo yageze mu kuko yishyuhije yatsinze ibitego biri ku mukino heruka agusa nanone hari ikintu kinkaramuga n'ikirwanda avuga ngo bari tungo ryiganye irindi rirabizira ugira ashobora kwiguma mu rugo Digo gagumwe ntagiye n'uguhamagara. Nagiye no kwita. Cyane. Nagiye ronda umuvandimwe mwavuze ngo inkuru usugutinda hano. Ahubwo wakoze icyaho hano. Nicyo kintu gishaka gutuma abantu bakwibuka. So, hari giye wabuhari nta kintu maze. None wanagende cyo cyabo ni kigaragara. Ariko Odrera bongeye kumubona dribble. Niyo mpamvu abareyo nyine no mukabishije bamwishyuza. Haje ibiro 220 ariko Charles Barre aracyari umukinyi wa mbere yakiye muri stock. Baradedwana so urumva rero na Charles Barre baramukeneye kuko nuza kwitekereza ubundi ni Prince ubwo se Prince. Nuze Rudasingwa. Ngo ni umuntu nyinsigaye nyine umwata kuba sigaye. So barakeneye rero Charles Barre. Icya kabiri ku munyezamu twabonye ndeka dime ejo oya Tomaje ari umutoza abazamu ariko arice hari nyubije bikoraga byo menye umva nyine crise hari kwisokamo n'ukwemera cya nubwo nibwo waba Lyon Sport uri mukuri ukemera ukabunya bya nge navuga ngo iyi ntsinzi yo mu ijoro rya cye ku kipe ya Lyon Sport yaba wa mugana bibaye burya sibuno kubera ihe mpamvu uyu mukino wabaye wa kabiri ekipe ya Lyon Sport itsinze nta mutoza ifite itansinzwe igitego team manager ariwe mutoza mukuru ariko asimburanwa n'ushinzwe fitness ariko ibyo babikoze umutoza w'abazamu Lawrence ari muri stade ari gukurikira match mugiye kandi umutoza mukuru yari mu rugendo aza mu Rwanda n'ikimenyimenyi ku isa 3:30 z'ijoro nibwo yarasesekaye ku kibuga mpuzamahanga cy'Ikanombe n'umutoza Julien Mertz akaba ari umutoza w'umufaransa ukiri muto w'imyaka 43 nibwo nubwo wambwira gute ariko se uyu mutoza afitanye ihe sano n'umutoza w'ikipe ya Musanze Football Club Adele watoje ikipe ya Musanze Football Club yahageze navuga ngo n'umutoza n'umufaransa ariko ushaka kuba afite amakuru kuko akigiye ku kibuga cy'indege yavuze ko aza amakipe abiri mu Rwanda Lyon Sport n'ikipe ya Apple Football Club ariko bose icyo mbakundira kuri aeroport bavuga ko baje gutwara igikombe baza bafite amakuru ko umure yakunda igikombe ntekereza ko nyine iyo uvuze ngo uza amakipe abiri nuko uzi ko nubwo nujya gushaka no mu mateka urasanga iyo yatwaye ibikombe bivuze ko ikipe itwara ibikombe rero wenda ushobora kuba hari iyitwara cyane ariko ninde yabitwara buriya iyo wakozemo warakozemo ntabwo icyo n'utarakoramo so nta mutoza waza ngo ujye muri Kigali cyo vuga ngo ko agiye utwaye igikombe kuko yaba ari kubeshya kuko ibyo bintu bibaye mu myaka cyo bimaze imyaka 30 nahita bikoze reka tujye muri ukavido ke kuno mugabo ari muri FC Oto kuko ntekereza ko naho afite ibigwi bikomeye muri Congo kuko gutwara igikombe yatwaye igikombe cyabo cya 2023 umwaka ushize ubyibuke neza 2024 muri kino gihugu abayo naho reka mvuge ngo nanyenze y'amakipe abiri ubundi iki kitwa itwa Leopard Dodorize impamvu nayizi
Tuzi ku mahoro. Tuzi ku mahoro bijya ku mahoro na Rayon Sport ni itangaza ibitego biri ku buso mu gice cy'ambere abariyo baritanga utanze miliyoni 1,500,000 1,300,000 yanye cyo giye Patrick Osimhen abatsinze bibiri arabasezerera icyo giye Europa Dozes cyangwa mu matsinda ya Champions League. Indi kipe yabayitwa Diable Rouge ni mu kipe navuga ngo kubona rero ashobora kuza agatwara igikombe navuga ngo ni utagiye mu maduka menshi ariko namaze iminsi kuko 2016-2018 yari mu ikipe ya Togo FC yo muri Republika ya Demokarasi ya Congo hanyuma aza gusubirayo nubundi 2018-2019 ahitajya muri AS Otoho ari nka directeur sportif bukeye rero nibwo yaje kuva aja mu ikipe y'igihugu ya Djibouti 2019-2022 yaje kuhava none hagaruka muri Otoho muri Congo muri make aje transition yenu kuva muri Congo aza mu Rwanda aje ari yo equipe yaherukaga yatwaye igikombe cya championnat ndetse yaba n'umutoza w'umwaka navuga ko kuba nibura kuba nawe ari umutoza ufite igikombe cya championnat yavuga ko aje kugitwara handi gusa yabanje kureba kuri karasoma yuko Dinosaur yo mu Rwanda APR FC iri gusiga Rayon Sport ari amanota kandi ko kugira ngo ayakureme icyambere nangahe arabanza kureme atatu ubwo yayitsindiye none anashaka ikamutsindire kugira ngo amanota agabanyuke mu ntsindire bwo araza gusaba za polisi uyu munsi akira mu Rwanda amasengesho ya mbere n'ubu za polisi ni polisi uyu ni umufana wa polisi kugira ngo amutsindire APR so navuga ko mu by'ukuri ni icyo cy'umuntu avuga kuri uyu mutoza igisigaye ni ukureba ese ubuzima muri Rayon Sport uramwemerera kuba yakora kuko we afite ibigwi ibuka neza 2013 yuko Didier Gomez Darroze yaje nta kintu afite ariko igihe yasanze ikipe iri inyuma yari nk'iyamunani ku rutonde rwa shampiyona icyo gihe yarazamuka ariko nusubira inyuma akajya gushaka nk'umubandi batoza b'abafaransa bakiyemo reka mvuge ubunyamigwi Donadei byaranze so noneho nibe n'abandi barahaciye Rayon Sport ibabera spotlight Donadei we byabaye gushwana gusa no gusohokana. Nyuma yangana ntahandumva niba bavuga ati ikintu cyanyuma muzi cya Donadei yagiye kuri ambasade y'Abafaransa ari deklara bangana kumukingurira. Oni umutoza mushya Julien Miette umutoza w'ikipe ya Rayon Sport wageze mu Rwanda mu ijoro ryakeye kugeza ubu ntabwo baratangaza amasezerano bamuhaye ibyo byose arabatangaje kuko urabizi ko mbere y'uko aza hari habaye ikiganiro ku buyobozi bavuga batese dushaka kurangiza umwaka w'imikino cyangwa dushake uwaza tujyana muri proje y'umwaka utaha w'imikino ntekereza ko araza guhabwa gatandatu ashobora kongerwa mu gihe cyo yagize nuko ngo mu gihe cyo ndatuvuge n'uryo shampiyona igikombe cy'amahoro niba umutsi w'igikombe kimwe muri byo nagitwara amasezerano yarabonetse yaba ari amahire mu ikipe ya Rayon Sport cyane cyane yaba ari umutoza navuga ngo uzigihe ubundi ubu ngubu ntibagakwiriye kumushyira kuri pressure bitewe n'igihe aziye ahubwo bo bagahita bahitamo kumuha igihe kiri imbere no kwizinjira mu mwaka utaha w'imikino reka tujye muri Kiyovu Sport AS Kigali kuko nabo ku mugoroba w'uyu munsi ku isaha isa 9 baraza gukina umukino w'umunsi wa 17 wa shampiyona hagati y'amakipe yombi AS Kigali nigiye kwakira ikipe ya Kiyovu Sport n'amakipe abiri mukanya bavugaga i Musanze na Bugesera ngo n'amakipe y'ibibazo abanyamugise bo ubu ngubu ibintu bimeze neza ku mpande zombi hari umugani w'ikinyarwanda avuga ngo udashinga ntabyina ntegeje kuramura babiri kandi n'umudihuva mwita muri aba babiri ninde ushinga noneho wabyina ninde ushinga ku buryo yatsinda uno mukino dushingiye kuri iki cyumweru gishize bombi ntibashinga ariko twashingiye ko nibura hari abakiri abari kurya umudihuva mu itako kandi umudihuva mu byo wariye hari abari kurya ariko icyo ni ikimenyetso kuko iyo mbonye umuntu yekuye n'umukirema numva nafite amafaranga kuko yagarutse Fabrice urimo uragirira icyizere AS Kigali kurusha ikipe ya Kiyovu Sport mfite oya ngenda agira icyizere Fabrice kurusha AS Kigali kuki yesu bicurika ngenda agira icyizere AS Kigali kandi burasanga ya premier ayibahaye indwara ayibahaye rero uyu munsi n'abagomba guhe ngenda ko nayo cyayibahaye kuko ntaki kuko si ubwambe byabibaye abaha prime ubundi akaba negakaye umuntu akajya yiyandika avuga ati muri umuntu afite kamusana wowe kaza akagwa ese ugeze he wishyura ibihumbi 140,000 ukaba ati ngiye mu by'ukuri perezida amaze gukora mu 30 ni urugero
Usakawa gati ni munsi ndekyovu mukuru wa 60. Kugyanga bagabanyiriza umwenda. A Fabrice ashaka no guta abibabwira ati noneho maniremo. Oya, nakyovu cyo abantu batariye. Bavuga ngo ubushobozi. Ariko uvuga amushimishije. Oya yaba bakureho ijana. Undi mukino uyu urakinwa uyu munsi ariko hari undi mukino utegerejwe ku munsi w'ejo. Nawe uzakinirwa Kigali Pele Stadium no mukino ikipe ya APR ubwo Police izakira ikipe ya APR Football Club. Police nizaba iri mu rugo. Aya ma ikipe ubwo aheruka yose mu kibuga ikipe ya APR Football Club yakinaga n'ikipe ya Ice Kigali mu mukino w'igikombe cy'amahoro hanyuma urangira APR itsinze Ice Kigali igitego kimwe ku busani naho twakuraga ya prime 240 kuko bari bayibategeye nu kuvuga ngo APR ntiyakinye umukino w'umunsi wa 16 ubundi ubuyo ni gutangira igice cy'akabiri umukino wabo wa Marine ni cyane noneho nyuma y'ibyo yerekanye ku mukino wa Ice Kigali vanye muri mapinduzi tugenda no kwireba muri championnat icyakabiri muri kuba challenginga ku gikombe cya champion nubwo yinaniwe ubwo bari hakurya ku mucanga APR itanya na champion igikombe cya champion ahubwo abantu bakajya kuyigishakaho ariko none ubu police igiye kugihiga kuri APR we police naho police ntuyibaramo oya rekamendetse ko aho ngo kugicyo nsubiza nubwo nkunda APR ifite igikombe kuko ifite byinshi muri imyaka 33 ishize noneho ahubwo amakipe agaya kuyicharenginga kuko ari nigitangira shampiyona rwose ari niya Amerika indisoza ari yambe byo nta nigitangaza cyo mu shampiyona yacu byagiye bibaho ariko noneho hari ikintu muri shampiyona noneho hagira amakipe yicharenginga nibura kareke yuko nari gukina twaribonye Musanze yobora shampiyona twaribonye amakipe nka za Magaju ariko akagozi kabo kagenda gakika goro gahoro kugeza ubu rero niba APR FC koko ishaka kwereka yuko aya makipe batari kumwe nuko itsinda polisi APR mukitsinze polisi noneho kuko polisi mino minsi navuga ngo noneho niyo yagaragazaga imbaraga zo kuyikurikira iraba birangiye noneho abantu bete bagirwa ko hari umuntu waza kuyagarika kubera ko amanota iri buze kuba ishyizemo biraza gutuma Lyon Sport utayakuramo kuko ubwo reka tuze kubara ko n'ubundi muri champion ntabwo ikipe ya Marine ishobora igitsinda ikipe ya APR FC umukino kirarana ifite ya ikibo wenda kiba gishoboka Marine yakora nuko banganya niba rero APR ifite 30 APR ifite amanota 33 polisi ifite 32 none ikaza gushyiramo 3 ikaba baya 5 hakaza ya 3 ya Marine ashoboka bikaba baya 8 icyo gihe umva ko ntawe wakurikira ubwo kuri aho navuga ku ikipe ya polisi ishatse kuba wendi tukajya tuvuga ngo polisi yakoze amateka 2024 ariko reka nsubire muri no muri champion yacu ukuntu ikinwa n'amakipe abiri yitwa APR na Lyon Sport. Lyon Sport kugeza ubu ifite amanota 33 APR ifite amanota 33 ni ukuvuga ngo Lyon APR FC iramutsinze polisi ikanatsinda Marine arababaye amanota 6 yongera ku manota 3 ahita amanota 9 icyo gihe Lyon Sport byaba bigoye kuko byaba Lyon Sport isaba ko APR FC itsindwa imikino 3 harimo umukino wayitsindiye niyo mpamvu rero navuga ngo biza kubegoye gusa byose biraza kuba bitanye umunsi polisi yagize imyitozo myiza nyuma uko inkuba itagira amazi bakubitiye Nyagatare bagatsinda igitego Sanese kabatsinda 2-1 bagize umukino bavuga ngo mwiza batsinze Kamonyi ibitego 3 ku busa hayo ibitego 2 bya Kayita bandetse n'igitego cya Smaymore menye umubiri waruyu pe ni kuriya nta kintu gihinduka kuko je muzi kuriya kuva nabo byose ni kurangana gusa yatsinda ibitego byo 2 ntekereza ko no kuba Kayita bari mu kibuga nuko habayeho impinduka cyane cyane muri rotation mu gutegura umukino wo ya mu rwego rwo kwitegura uyu mukino uzakinwa ku munsi w'ejo ku cyumweru reka batujyane noneho kuri Musanze na vision kugira ngo tubavuvuze ibibazo kuko ikipe ya Musanze yatsinzwe na vision yo mu cyiciro cya kangahe cya kabiri mu mukino w'igikombe cy'amahoro bitego bibiri iraza gusura Bugesera so reka mere kuri no mukino preza w'ikipe ya Musanze wari ku kibuga yitwa Ingwe Yunus niwe preza kuko buryo preza ahari iyo preza ahari Ingwe asigaye mu nshingano niwe isigikandi akabona team manager kuri uyu mukino yari byose akaba ari nawe ukurikirana imbuga nkoranyambaga byose nyine byose kuri no match yari wenyine ahagarariye Musanze niwe wazanye ikipe hari amakuru avuga ko ngo bidagaze neza kwa Trump mu buryo bw'ubushabitsi akora mu bucuruzi bwe ku buryo muri no minsi mu by'ukuri kubona wa mu Trump wiyangaje biragoye hanyuma sa karere kakamufasha iki ko harimo ukuboko kwa karere kujya kuri miliyoni 100 n'ibindi
Ubu ahantu bigeze akarere ngo kabaha amafaranga nduva ni miliyoni 300 imibare ntago ndishwaneza ariko 300 aho imubya bindi byose ariko no wajya kureba ubwitabire bw'abandi bantu ku ruhande n'iki areka mvuge ko imigabane myinshi ya Trump mu gice gisigaye usenge yo byamaze kwanga hari ukuntu ngo akareka bahingoboka kuko business ni yatumaga niki anko taxi yabagihariye guhita muri tour cyabo so icyo ni kimwe reka no icyo ni ibise bibazo bya mbere ibyo basura reka nje kubasurwa rero ikipe ya Bugesera imaze imyaka ameza ane itagira kuri banki ayiwe habe na kanyenyere gusa ngo umukino batsinze ejo bundi ubwo batsindaga Marine byari ukwerekana ko bashobora gukina nubwo batariye so mu byukuri rero ni ikibazo gikomeye cyane kuri no kipe kuri amakipe yombi navuga ngo wenda muri musanzu washobora kuba taragera kuri revo yo kubura ibyo kurya n'ibindi ariko reka vuge ko ari ikipe kugeza ubu mu by'ukuri iri gusaba cyane. Infact ni ekipe yari yaramenyereye ko bajya gukina primi hari banayizamuye babakubiye bariho ubuzima bwiza amafaranga Trump yagendana icyo gihe uko byamera kose ntago ubuzima bukomeza kuba bwiza nk'uko byari bimeze. Sayose ya shampiyona y'u Rwanda umunsi wa 17 imikino iza gukomeza kuri uyu wa gatandatu ndetse no ku munsi w'ejo ku cyumweru bivuze ngo ama resultats tuzagarukaho ku munsi wo kuwa mbere ariko kandi 2024 muri RTV Kickoff ni umwaka wo gutumwa natwe tugatobeka turagaruka mu kanya gato. Ni RTV Kickoff igomba gutumika. Ya ni RTV Kickoff igomba gutumika. Tumaze ko dufite umufatanye w'ikorwa mushya Wina ndetse nayo ni umutuku nk'uko ikiganiro cyacu nacyo ari umutuku. Kuri ubu rero unyuze kuri urubuga mwabonye wina.rw ukajya kwiyandikisha. Iyo wiyandikishije bwa mbere ndetse ukaba ukabitsa nibura amafaranga agera ku 100,000 ubu ushobora kubona inyongera ubona inyongera y'ijana ku ijana ku mafaranga ubitsa bwa mbere. Byumvikane ko ubu ngubu icyo ujyaho urajya kuri website yabo uraza kubona ahantu hitwa join ubundi wuzemo nimero ya telefoni nta byinshi bigusaba ubundi uhite utangira gukina cyane cyane ko hari na hari n'ibyiza yo kubategura mu cyo gikombe cya Afurika kiri kuba kugeza ubu ngubu aho nibura ku mikino itatu uteze ugashyira 300,000 uba uri buze kubonaho bonus. Mwiyandikishe rero gusa umenye ko imikino yo gutega ikinwa n'umuntu urengeje imyaka 18 musure wina.rw ubundi wiyandikishe ubone iyo bonus y'ijana ku ijana. Nababwiye ko uyu munsi muri RTV Kickoff dufite umushyitsi. Ninde
mwabibonaga muri kariya ga transition umutubirwa wacu uyu munsi muri RTV kickoff yitwa Biramahire Abedi akaba ari umukinnyi w'ikipe y'u Rwanda Amavubi akaba ari umukinnyi w'ikipe ya US Donk muri Mozambique tuguhaye ikaze muri RTV kickoff murakoze cyane amakuru y'iminsi amakuru ni meza mwaka mushya muhire twese wowe na Dream umupfana iki gukora se no keeping a fit nyine nka guma meze neza ko ndi muri vacances uri muri vacances uri mu Rwanda kuva ryari ashize nk'ibyumweru bitatu mwebwe championnat yararangiye muri mu gice cy'ambere we championnat yararangiye championnat yinyinze yarangiye abavandimwe twanajya muri Cote d'Ivoire kuko mu Mozambique ikipe y'igwiriye mu Mozambique niko isanzwe ipanze cyangwa bashingiye kuko ikipe y'igwigomba kujya mu gikombe cy'Afrika niko isanzwe ipanze kuko irangirana n'umwaka ubindi zatangiye bategenye kwizatangira hari yari tuzatangira mu kwa gatatu sha famira none se ubwo akabazo gato kuri kuno haboneka ubwo giye kuyana ibintu twabaje mu minsi yashize ba Ange nuko namwe ikipe izakina Champions League na CAF Confederation Cup uboniza nizamaze gusoza umwaka ushize hari avantage ubona birimo kuko wenda ku Rwanda ngiyageze kubyumva nuko ikipe yatangiye gukina mu kwezi kwa gatatu ikazakina imikino ya Champions League mu kwezi kwa munani umuntu avuga ko nibura abakinnyi bamaze kumenyerana ibintu byose bamaze kujya ku murongo n'ubundi kuko twe twakinnye Champions League ujya kuyikina abakinnyi bari fit mwamaze gukina fazare kuko aranagara amakipe menshi na amakipe 12 kwari nini bw'amakipe make bijyanye n'ingendo usanga nk'ikipe mujya gukina ufata indege ugatega isaha imwe n'igice masaha abiri urugendo hafi ushobora kugenda n'imodoka ni amasaha 26 aba ari kure nyine ubwo ni ubwango champion ijya mu bifite bisaba ubushobozi ko amakipe yabo afite ubushobozi hari ubushobozi kabisa abukura he ni abantu ba ni sector privé n'abaterankunga baturutse bikorera cyangwa ni leta amakipe y'abafana oya urebye usanga ari amakampani afite ubushobozi afite nk'ikipe nyinira ni kampani y'abatanga umuriro nyine muri South Africa ni regea muri Zimbabwe na South Africa uri umukozi wa kampani so rero mwe muba mufite muno munsi bitangiye kuza mu Rwanda ku makipe amwe niba ikipe ifatwa na karere ugasanga karere umukinnyi n'umukozi wa karere umukozi mu mashanyarazi none se washatse akantu mu mashanyarazi ahubwo ukazahita ubonamo n'akazi byagorana ndebye na parikuru ugenzi ya Abedi ntabwo byakunda Abedi turi kumwe n'umukinnyi wakiniye ama ekipe nka Police Ice Kigali Mukura Victory Sport Buildcom yo muri Zambia ikipe ya Sfaxien yo muri Tunisie ikipe ya Al Swaek nimba ariko babivuga ni nayo Al Swaki yo muri Oman ni nayo waherukagamo mbere yuko werekeza mu gihugu cya Mozambique mu kwezi kwa karindwi nimba ntibeshye umwaka ushize mu kwezi kwa gatatu cyangwa hari mu kwezi kwa karindwi mu kwa gatatu umwaka ushize Mozambique Mozambique nagiye mu kwa 11 mu kwezi kwa 11 nibwo werekeje mu ikipe nagiye mu kwa mbere kuri kurangira nka gutya nyine nzagenda kuno kwa mbere kuri kurangira nibwo watangiranye na sezo yabo ishize iyo umuntu avuze Biramahire Abedi ku muntu utamuzi uburyo yazamutse inzira yanyuzemo ni gute none nk'umuntu ukurikiye RTV kickoff ashobora kumenya Abedi uyu munsi ukina muri Mozambique ariko utaramubonye mu gihe cy'azamuka tuzamuka ntabwo byari byoroshye natangiye gukina ahantu bita ku bigega I Kanombe ubushaka bashyizemo kaburimbo impano zarabutse nakinaga ku bigega nza kuhava njya gukina I Remera ikipe yitwa Shining harya ari hanya kugendera muri nyo ariko ni yari defense nyine niwe defense aracyahari inkotanyi ni uyifite ubu ngubu habagamo profi nyine ujya kwaba peti yo aba bobos bajya gutora imipira ku kibuga nkaba nagira amahirwe yo kubona abakinnyi bavuye hanze bakomeye ariko gukinamo byagusabaga impano nyine kujya nyine ukinaho ngaho genda bimfasha kuzamuka naje gukina ibintu bya Coca-Cola byajyaga biba by'amahitinsikorere
Kukakora ko nyizi za 2012 nibwo nabo icyo gihe cyangwa imbere yawe. Oya. Byabaga 2015 byari bikiri kuba ndi ku ishuri. Nigaga muri internet nyine Tardina akanamugire barambona. Hari under 17 giye kuba banzanamo nyine gutyo ntangira gutyo urugendo rwo gukina under 17, under 20, under 23, Bugesera icyiciro cya kabiri turayizamura ijya mu cya mbere nari nabaye mayor biteri icyo gihe ndakomeza njya muri polisi ndakina nitwara neza ntangira guhamagarwa mu ikipe y'igihugu nkuru njyamo tujya gukina cyane yabereye muri Maroc 18 so ko nakinaga mbanzamo naje kubona abo manager benshi nari nkiri muto cyane bambwira ngo njye aha so nari mfite deal yo kujya muri Croatia passport yanjye iri South Africa bitinda kubona visa ariko ari Sfax nyine nabo bari kumvugisha Sfax bari serie banyoheza amafaranga kubanyereka ko bari serie utaranagera batagukubita mifungo so mpita mvuga tanga ufata ibije nyine utegereje ejo byose byapfa mpita nuko nagiye muri Tunisia mvayo Zambia urugendo nyine rukomeza gutyo mu kanya nakashema dutegura yewe no kuva n'ejo twari turi kuvuga tuti Abedi umenyagira aba manager bakomeye kubera iki urumwe mu bakinnyi kashema we yaranambwiye ngo umenye ari wowe wenyine mu bakinnyi tugira bajya hanze bakamara igihe kuko akenshi uza mu Rwanda gukina amakipe mu Rwanda nk'ibiruhuko itangiye kuva 2018 icyo gihe iyo uje gukina mu Rwanda biri nka ka transition akantu gato ko kongera gufata ka refreshment kuko hari wowe hari papi hari na shuti ko muri batatu ntekeza ko muri ba mukerarugendo beza cyane ubwo nazaga muri Kigali hari ho corona nyine hanze bitameze neza biba ngombwa ko mvugana na manager wanjye subira mu rugo kubera n'ukuntu ibintu byari bimeze ntabwo nari kuza nicare byabaye ngombwa ko nsinya muri AS Kigali ariko yari akiri kunshakira ekipe nyine ariko ubwo muri AS Kigali wasinye ko harimo close ko corona ishishije make aho yahubwo usinya uvuga uti ndi ngenda mu kanda n'umugenzi ntabwo bikugora guhinduranya ivugu cyane kuko uvuye muri Oman ugiye muri Tunisia ugiye muri Zambia muri Mozambique ibihugu bine byose navuga ngo bisa nk'aho binatandukanye n'imiterere undi cya mbere ariko ahanguye ni muri Tunisia kuko ntabwo nari umwisilamu nyine yigiye umuco ndabaga bimeze neza ku buryo byafekta na resultats nyine urabona buri gihugu cyari gifite umuco wawe so ushaka kuba wenda uri umwe mu bantu bose ari abayisilamu mbere y'uko bajya mu myitozo bakajya gusara ibintu nk'ibyo ngibyo ariko ntabwo byanguye kuko nari nkiri muto nibyo cyabashije kungora ariko nagiye menyera mba umuhashyi nyine ndamenyera tu ugira manager umwe ya mfite manager umwe ni umunyarwanda cyangwa ni umunyamahanga ni umunyaseribiya ariko aba South Africa ariko namushabitse ntajya se ubu wasanga twicaye hano hari gahunda yenda arimo aragupangira nyine ni umukozi azi akunda nyine ukuntu ameze iyo uri umukinnyi ufite discipline umwumvira ushobora gutuma nk'ahantu wajya gukina hari n'igihe ugera no mu ikipe utaramenyera nyine ko bakareba uburyo witwara mu myitozo ubushake ufite na discipline yawe hanze y'ikibuga nyine biragufasha cyangwa uburyo muvugana ashaka kukubwira ati nkeneye gukora ibi n'ibi n'ibi aragukurikirana ubu nk'ubu ngubu uri no mu kiruhuko aragukurikirana ariko hari akandi kantu kashe bahoze avuga ngo impamvu ngo bamwe mu banyarwanda byanga ngo ni uko hari igihe ku ruhande rw'aba manageri batumvikana ku kintu cyitwa amafaranga wowe umenya buri tayari yavuze ati dupasure gutya mugira amasezerano ku buryo harimo porosantaje hari amasezerano ya FIFA abagomba gufata 10% yayo wafashe tuza nawe ntabwo ari igisambo nyine ngo akwibe nawe kumenya utari igisambo ubaza kuri konti yawe ushatse uramuhereza nyine ibyo mwumvikanye hari n'igihe atari njye mvuga ati ibindi mubihereze manager njye bakampa ibyanjye hari abakinnyi babiri buriya b'amateka buriya bajya bavuga ngo umuntu ngo wahenze cyane ngo ni Neymar ariko buriya umuntu bavuga ko ngo wahenze cyane buriya ni Di Maria uko ubaze mu kwa kundi cyagiye ava ngo muri zaki yajya muri zaki gato iyo utenye amafaranga yose aba mukinyi uhenze ariko akabundi igitangaza yitwa Anelika ntabwo aza amakipe yakiniye kuko ari menshi ubwo ni urugero rwa Muhadji
Mwaji mitandukano rya bangaba ntajya tindaye uko yakabije na meza ya yabatatu ubwo yakita atana abedi iyo uri gukore ibi byose kuko reka mwego uko yindira amakipe niko no kuri konti abakiza kiza nko kubivuze kariye yawe ubitekereza nk'iki kuko ntago utekereza abantu bazaba ubona none nitoza kugeraho umubedi ni umugabo ufite umugore n'umwana byose ubikora ubizi neza ko hari ikintu uri kubaka hari n'abasigaye inyuma kuko wanza muri Mozambique bataraza baza kunsura oya gutura famiye kusangaye okay muri kontra birimo baraje baraje ariko batungira tunagarukana ko madame afite akazi akora yaraje kunsura nyine n'umwana kubera ko afite akazi nawe akora inahawe yaguma mu kazi ahubwo ukabaza nko kugusura cyangwa no kaza mu biruhuko we kunimeze hari amakontra arimo amatike y'indege harimo ko uyu ni umukinnyi ufite umudamu n'umwana uri umuprofesiyoneli murajyana ikipe ikaguha amapartema ibi byose barabi kumenya ariko ko hari bizinesi dukora nyine aba ari we ubirimo yagombaga gusigira agakora akazi akazaza kunsura amwe kenshi bashakaga kumugushurisa wamugeze watangiye kwiteganyiriza muri kariyeri yawe y'umupira w'amaguru urebye nk'ahantu njya gukina bagenzi banjye tuba dukina nari igihe ubona nk'umukinnyi nyine ukabura ibikorwa afite cyangwa ibyo amaze kugeraho kandi nawe ushobora no kumureberaho ukabyiga kandi ataba ari ibintu bikomeye ari ibintu byoroshye bisaba igihe tu Jeno twabivuzeho tugaruka turi gushaka amakuru yawe tugeze kuri Instagram amakuru yose arahari namwana nyine uragenda ujya muri Tunisia ugasanga mu Nyatunisia mukina na we ntago si ngombwa yuko bazamuvuga ahubwo we nuko araguha ibintu wabishaka ukabibona cyangwa utabibona so ntekereza ko ni umwanya mwiza wo kwiga ahubwo icyo kintu tukiri aho ngaho bishoboke ko uko kugenda byaguhumuye amaso yaba ari muri mu kibuga ndetse no mu buzima busanzwe no gutegura nyine cya gihe cyawe kizaza kugenda hanze kujya ahantu hose ni experience atari kuko uhura n'abantu bafite imico itandukanye kubana nabo mukaba mwamara n'umwaka mukaba inshuti hari aho nyine bigusaba kuba nyine kwihangana utari iwanyu nyine hari ibintu by'imiteto reka nuko ikipe ishobora gutsindwa ukabona byose bigiye ku mutwe wawe hano mu Rwanda bamwe ariko mujya mubibona ikipe ikagura nk'umunyamahanga nyamara match eshatu adatsinda nyine nta kibazo reka tujye muri shampiyona yanyu uyu mwaka nkuvuze uvuga ko umwaka ushize mwarasohotse ariko uyu mwaka ndebye kuri shampiyona business bakora nimba ikeneye kumenyekana si wamwemerera ngo tumemenyekana rwose kuwa mbere uzabyisinya ariko nta kibazo njyewe ndabyemeye aracuruza dufite iduka ricuruza imyenda y'abakobwa hano ku Gisimenti yitwa Grow Store kenshi amajya agura udukado twa madamu nzamujyanayo nta kintu mpafite shampiyona yanyu wavuze tuganiye ni amakipe 12 ni imikino 29 mukinamo na Ferroviario de Beira yatwaye igikombe n'amatome 39 Black Bulls Maputo 38 mwimusoza ku mwanya wa gatanu inyuma y'ikipe abanyarwanda bazite ko Stade Sol bayizi ko Stade Sol tuzi kubera ko Lyon Sport yakoreye amateka ijya mu matsinda uyu mwaka wagenze ko numva nk'umuntu abantu mwasohotse ubushize ubu ngubu bisa nk'aho byagoranye ubwo bahita banadufasha atubwira uko umwaka wagenze mama Alice ahita duhereza n'ishusho ikurikira iyi ngiyi ukuntu byagenze urebye twari dufite gukina Champions League so twari dukina CAF dukina na shampiyona kandi babyegeranye urebye n'ingendo za hariya yari bigoranye abakinnyi baza kuvunika ariko tugitangira twakinye neza mbese pre-season twagiye gukina Malawi twitwaye neza hari amakipe akomeye aba ari amakipe yabaye ya mbere mu bihugu byawe dutwara igikombe igikombe cya Super Cup nyine amakipe yaba yatwaye nacyo turagitwara ari nacyo kingiki niki kingiki ya Super Cup so kandi mwatsinze kuri finali wa Vedo kaje amavuga gatwaye igikombe cya shampiyona so nyine tujya gutuba concentre cyane kuri Champions League dukina na Green Mambas turatsinda tugira amahirwe make duhura n'ikipe ikomeye Petro Rwandine Jacques yakinagamo yo muri Angola niyo yaje kudukuramo nyine
champion kocha saga nguwe ibaji ukono nyine kukwerera itwaye nyine yarize ibyo ngibyo birangira nyine kuri no kuvuga ngo imbaraga namwe intero yari nk'iya Rayon Sport yari amatsinda mwari muri kugwana no kora ko mwakwinjira mu matsinda mubari wo mushyira focus mubari wo mushyira imbaraga igikombe musara bagishyize ku ruhande kandi mu bigaragara mwe mwakinye imikino ya Champions League champion igeze kure nshingiye ko mwaka w'imikino wamaze bavaga gukina tugakina nka match ebyiri aya match imwe uko twakinye muri weekend ngo kwa kane turakina tugende gukina murangura nyine ufata urugendo ujye gukina ikindi cy'umweru kandi no kuvana tuba uratega indege ukagera Maputo isaha imwe hafi n'iminota 45 ukongera ugafata indi ndege ukagera nyine baru ni igihugu kinini pe mwari abasirikare b'u Rwanda baba njya numva ngo niba bakubye u Rwanda inshuro eshatu ni uko uhumva nta oya ndahazi nagiyeyo ariko nagomba nzi watembera nk'uko navana ngo mpita niko zirwamagana iyo tugiye dutega indege inshuro ebyiri kandi mu gihugu kimwe Cabo Delgado Pemba gutega kabiri indege gutega kabiri Abedi iyo urebye uyu mbere yo kongera kure mwasoje shampiyona uracyafite amasezerano mu ikipe ya Dong mbere yuko njyayo manager twe twavuganye kuko ubutazi nyine igihugu ansaba ko nasinya umwaka umwe kugira ngo arebe kunyemera so ngiye mu mwaka urangiye bifuza ko nakongera amasezerano ubu nongeye andi masezerano y'umwaka urundi rufaranga uracyari pari iyi sezo uracyari hariya ndacyari hariya imyaka ibiri se ugiye gutinda hanze sense kwasanzara mu bakinyi batinda hanze oya no ariko ibanga waryumvise gutinda hanze ntabwo ari navuga ubundi ni hanze y'u Rwanda none ni mu ikipe imwe none niyo tandukaniro ubanza rwose umuriro ubanza rwose cash pause ubanza ari zawe oya ari giye ujyana bite no gukina umupira habamo n'amahirwe ari giye ushobora kugira sezo nziza bikaba byagenda neza nyine bakifuza ko mukomeza hari n'igihe ushobora kujyana ariko ukajya ukina neza ariko ukabona n'ibyo bitego nyine ukaba ngombwa ko mutandukana muri sezo ishize watsinze ibitego bingahe watsinze ibitego birindwi muri shampiyona gusa na assist esheshatu biri mu mikino 22 muri make oya yatanze assist esheshatu ibitego bihari mu bitego 13 ni ukuvuga ngo ni umwe mu bagize uruhare rwo kuba ikipe yarasoje ku mwanya wa gatanu ku rutonde ugiye gutura ibitego batsinze muri rusange ku mwanya wa gatanu ku rutonde rwa shampiyona ibyo bitego birahita biguhereza uruhare rwiwe batsinze ibitego 28 ampaye nka data ubwo ibisigaye babigabanya ari birindwi ugushyizemo na za assist hari abakinnyi muri mukinana bari muri afukoni ikipe yacu ikinamo abakinnyi bakomeye cyane harimo nka kapiteni wa Malawi John Banda Dominguez uriya kapiteni wa Mozambique yakinaga South Africa bakapiteni bombi bakina mu ikipe imwe none muri bo umwe ni kapiteni basi wa club ufite nk'iyi kipe iri gukina Mozambique umuzamu ubanzamo n'uwanyu nimero 6 harimo abakinnyi n'ukina kabiri harimo abakinnyi benshi harimo nka 6 igikombe ntabwo abafana bamututse Kocha yaje kuhita agenda yese yirukanwa sha bagombaga kumwirukana ntabwo ariko haguma nimba ari umuntu ufite abakinnyi bafite izo kalite bakaba ari no mu ikipe y'igihugu byarangira ikipe ikaza gusoza ku mwanya wa gatanu ku rutonde rwa shampiyona nibira amahire Abedi turi kumwe muri RTV Kickoff ariko kandi turacyari kumwe na Wina Rwanda ya turacyari kumwe na Wina Rwanda tubabwira ko nono muri icyo gikombe cya Afurika turaza kuba tubigarukaho brandi kiri gutwika abantu cyangwa abantu bimara gitwika kiri kubatwika ariko niyo mpamvu hano utera imibare ariko bikaba n'imikino y'amahirwe icyo bakubwira rero muri Wina ni uko nutega kuri ino mikino ya AFCON kuri poromosiyo bafite muri icyo gikombe cya Afurika nutegaho urumva wakoresheje urubuga rwa wina.rwa urahabwa bonasi y'3,000 iyo umaze gukora beti 6 z'amafaranga 3,000 ni ukuvuga ngo nk'urugero wenda reka mfate kuri match zabaye nk'ejo niba uvuze ngo ikipe y'igihugu ya Cape Verde iraza gutsinda Senegal itsinde ndetse na Guinea ugashyiraho nibura 3,000 urarya kuko amakipe yatsinze ariko nabone n'ibindi 3 by'igishoro ni ukuvuga ngo ayo nicyo bita free
free bonus ayo mafaranga no shobora kwitifata bya 2003 ukayeto ya bettinga kuza uyu munsi ubundi ukagenda urushaho kuzamuka jya muri winner.rw ubundi ukabye inzozi zawe ni winner.rw ubundi rero ko byakunda icyo tubiye gusaba nuko nk'umutwe muri kickoff ukurikira neza muko bettinga ntabwo ugenda kuvuga uti genda umva ikomeye ya niwumva ikomeye urabari kwibeshya ahubwo ubanza na rebasi yitwarite uko nuza kurugasanga nka Cameroon cyangwa South Africa ipfo twabonye imaze imikino irindwi idatsinda ugashyira ko Africa ipfo itsinde kwa kuri kubyumva uraza gushya icare ukore neza imibare tubabenda tuzatubire ku buryo umuntu akora betting wicare ubikore nibyo hazamo ya mahirwe kwa kwa igihe teleporto ariko nibura mbere na mbere ubanze ibintu wakoze ube wemeranya n'icyo statistics zivuga by'umwihariko twavugaga Abedi wo mu kibuga ariko reka turebe Abedi wo hanze y'ikibuga dutangira ikiganiro twatingiriye ku ka video ko muri Gym Tonic ariko kandi tunatangira ikiganiro mu hagati Kashema yavuze ko urumwe mu bantu amakuru yawe urayaduha nidushaka kandi tuyarebe urayaduhereza Abedi ni muntu ki mu buzima busanzwe hanze y'ikibuga ndi umuntu wenda umunsi wanjye kutangira ndabyuka ngasenga nkajya hari ibyiciro bibiri by'imyitozo nkunda gukora hano tujya gukina Kicukiro mu ba volontaire nyine muri vacances hari n'abagenzi banjye iyo ba Jadi ba Faustin iyo bari muri vacances niho duhurira n'abandi bakinnyi ba Mugunga ba Keve benshi generasiyo yawe mbese tujyayo saa 11 n'igice za mu gitondo manara uko kayishema baba bamusize ntago mwabona rwose muri abatareguka liste mu nkuremo kuko sa moya gasogi ibiri buze gukora imyitozo tuba turi gutangura ngo n'amasaha tugakora navayo hakirika ruko sa moya gukengishwa kujya muri gym na nyuma ngo ijambo ubwo nimba ujya mu myitozo sa 11 za mu gitondo uryama ryari ngiye ndyama nka saa 5 gusha kandi urakoze imyitozo wananiwe kuko akenshi iyo mvuye mu myitozo ndaryama ku manywa ahita unkomereza aho n'ubundi ntiho nshaka so urangije ya myitozo yanyu Kicukiro mu gitondo nkagenda nkanyonga nk'igare y'iminota 30 kuko nkorera kuri hano kuri manuka hafi yo mu rugo muri gym nkahita njyayo nkanyonga nk'iminota 30 nkataha nkoga nkafata breakfast nkaba ndi kumwe n'umwana wanjye mu rugo gatoya namara kurya saa sita nkahita niryamira nkabyuka nka saa 12 cyangwa saa 10 mbarara ndi bujye nkaba nahajya cyangwa na gahunda naba mfite nkongera ngasubira muri tiza ko bakora kabiri ku munsi ka bahise bahatugeza reka tujye ahangaha ariko niba nibuka neza iyi shusho ifitemo amafoto abiri cyangwa basimbutseho gato nimba ari bo simbiza ariko nimba ari yo ubwo yabifite abiri kuko nashakaga ibanza kuzirimo amafoto menshi kugira ngo mbe ariho mpita mbariza ibibazo byanjye ku ishusho ya gatandatu baba ariyo baduhereza nimba ari iyi ngiyi ntabwo mbizi kugira ngo ngire aha urakoze mubyeyi hano uyu mubyeyi yavuze iki kuri Abedi kuko bigiye guhita binjyana no kuri iyo disipurine ugira ku myitozo uyu ni umugore wa Abedi Biramahire Abedi bamwita Kagame Vanessa akazina kawe kiyongereyeho nzagashyiraho nyuma ntabwo urasa uburenganzira bwo kugashyiraho biri mu nzira ako kantu nabwo turavana tukavuza so uyu nguyu ni umuntu w'agaciro mu buzima bwanjye hari ibintu byinshi amaze kumfasha nyine kuva twabana yankoreye ibintu byanshimishije mu buzima bwanjye kuma umwana ndamwubaha cyane n'amahirwe nagize ni umuntu twumvikana kanamfashe no mu iterambere ryanjye nibyo buri muntu wese aba yifuza rero Abedi ni iki kintu yagukoreye cyagukoze ku mutima kuko urabivuga nyine ukabona ufite ama emotion ku buryo burenze ni iki kintu Vanessa yaba yarakoze ku buryo Abedi umunsi wicara ukavuga uti uyu muntu nubwo isezerano ritarajya ugenda rifite ku mutima Vanessa mbere umuntu w'agaciro kuri njye nyine hari igihe umuntu uba wifuza ko mwabana cyangwa umukobwa wawe wifuza ukuntu yaba ameze nuriya rero nifuzaga rero mbese wasabye Imana iraguha Vanessa hari ikintu harya niba nibuka neza umwe wa 2021 cyangwa 2020 irangira
bibiri makumyabiri ariko makumyabiri na rimwe nibwo abantu babimenye twe byatugezeho makumyabiri na rimwe munitegura kwibaruka ngire ngo uriya muhungu yavutse muri makumyabiri na rimwe ushingiye kuva bibiri na makumyabiri na rimwe kugeza uyu munsi muri kariyeri yawe ubona hari ibuye rya Vanessa ririho cyane kuko hari nk'ibintu mba ndi gukora n'ahari mama cyangwa papa ntabwo baba bari mu kazi n'ababahari niwe muntu nyine ubikora kandi akabikora neza cyane niritandukaniro rya Bedi wa mbere ya Vanessa na Bedi wa Vanessa hari ibintu byinshi nazanagamo imikino kuko nabaga ndi njyenyine ariko ubwo tuje kuba turi kumwe byaje kugenda neza ku buryo uyu munsi iyo urebye nk'uko uvuga uti jyewe umunsi wanjye rero niyo mpamvu nahereye ku munsi kugira ngo tumugereho hari igihe usa nk'utana akaba yakugarura nyine hari igihe umuntu agendera mu kigare ukagira nk'ikigare ugasanga hari abakinnyi bakunda nk'irigara urugero nk'uburi muri vakansi ugatumva ko saa kumi n'ebyiri ugomba kuba uri kwirigara saa moya ukaba uri kwirigara ugenda hari agatachi ke njyewe ntabwo ibyo byirigara wapi nyine ntabwo nk'inasoro ntabwo nk'inzoga ntabwo nyine wambona mu bibiri ntabwo njya muri sitori z'irigara umwitozo mu rugo n'abakinnyi bansura mvuye ngo baririrwa mu rugo mba nkunda kuba ndi njyenyine kubera ko namenyereye kuva kino gihe cyose mba ndi mu nzu njyenyine nkora tize nyine iyo ukora imyitozo nka gutyo akazi ukora ujya ushobora kumara nk'amezi atatu udakora hano ndabizi neza ko byakugeraho tu ushobora kumva ukumbuye gukora akazi Abedi mu kanya wavugaga uti hari n'ibindi biri mu nzira Vanessa w'agaciro nyine uvuga ukabona hari igisobanuro bifite cyane ejo bundi twabonye Kimenyi akubimburira leta avuga ati noneho reka mbishyireho imbere wumvise indahiro ya Muyango yaravuze ngo mbivuze imbere y'ababyeyi n'imbere y'Imana so ako ni akantu ntekereza ko wakomoza akavuga ko ushaka nawe kuzabishimangira imbere y'ababyeyi n'imbere y'Imana biri mu kubera nyine ushaka gukora ibintu byiza wihumanya gutyo ukazakora ibintu cyangwa wabanza gukwabita kugira ngo urebe ko sha Vanessa bivamo oya kandi tumaranye igihe niko wagira ngo ni mu iperereza cyangwa se mwamaze kwihigira mushaka invitation atayimbaye mu rugo kwa mama ndahazi najyayo nzayimuhereza kabisa Abedi ubona umaze gukura ku buryo uwo mushinga bazawinjiramo ku buryo uyu mwaka dushobora kubona utarangiye uyu mwaka hari ibyo nzawukorera muri uyu mwaka makumyabiri na kane makumyabiri na kane turazinywa hari gahunda mfite hari ibintu bibiri niba atari mu iperereza arimo arashaka ko muri aba bavumbyi beza iyo mwaka ugitangiye kubera ko yaguze umuheha aba yibaza icyo azakoresha ubundi ugafata akarisi ukandika baduhereze ishusho ikurikiraho nyuma ya madame Vanessa iyo ndakubaza yamaze kugeraho ngira ikintu nkwibariza iyo shusho ni iyi se umenya bikurikirana baraza kuyirekura bamfashe noneho bayirekure mvuge imaze kugeraho iyo nshaka kuvugaho kuko birajyanirana n'iyi ngiyi igende bamfashe igende kankomeze nivugishe igende mpaka hageze ahantu mbishaka kuko nitagenda bari kumbwira imina yanze kugenda ahantu nashakaga ni kuri Yanis ubwo ngubwo ni Abedi Jara Janis yitwa Jadis ntabwo ari Yanis yitwa Biramahire Ayman Janis aha bahita basitopa aha ngaha uyu muhungu avuze iki ku buzima bwawe uriya ni imana yamaye kabisa ni umuntu murahuza se cyane wowe niko bitabahora turahuza cyane ugenda bajya wambwira ngo ibintu ngo bya papa n'umuhungu ari uriya nta n'umuntu wamuvugisha mu rugo nyine ni uko utahaba igihe kinini iyo bamaze iminsi ntabwo intambara zivuka ko tuvugana inshuro nyinshi nkabura azi gukoresha telefone kurusha abantu bakoresha za iPhone azi gukoresha telefone afata telefone ya mama we akaba yamamagara akaba yamvugisha mama we atanabizi agasanga mwavuganye we ntiyita ngo papa ari mu kazi
ni yita kuba iki cyazi cyo nuko azi ahantu hari izina rya papa gusa agahita hamagara kuva imungu yavuka hari hari ikintu byongere muri kariyeri yawe no gutegura ejo hawe ko umwana ari umwana za numugisha ya hari ibintu byinshi byongere kurusha na mbere urebye mu kuva yaza hari ibintu byinshi nagezeho ya ko ni ugiye hari nkuko wajyaga nko gukina match nyine bibaho ku bakinnyi ukajya nko mu kibuga ari match wasuzuguye cyangwa wagize icyo ariko ari ibintu nyine bikusinze ukuntu bimera nyine kuko ufite umwana nagwaza n'imikino kandi usikwiye umugati buri gihe uramutekereza ugiye mu kibuga nyine kumva ko abedi nibwo mukanya waretse nkibariza kuri uyu muhungu gato iyo umurebye oya ntabwo ari iperereza ni ikintu cy'ingenzi twagiye tubona Cristiano Ronaldo afite umujiniyoro yiwiwe ariko iyo umuntu amurebye abona ari umusitari kurusha uko azakina umupira w'amaguru naho ndi kwerekeza ndi mu kibuga nubwo akiri muto ubona bimurimo akunda umupira azi no gukina niyo awubonye aravuga ati pira azi arabikunda ariko nyine ukuntu mba mbitekereza kuri njye akinye umupira byanshimisha ariko nyine bitewe na struggles yo mu mupira mba nifuza ko umwana wanjye yaziga akajya kuko biravuna pe izo stress ntabwo wazifuriza umuntu ukuntu ubuzima bwawe bwarabaye kimwe ntabwo ushaka kuraga umuhungu wawe byakunda ibyo wanyuzemo bikomeye ubuzima bwawe bwarabaye kimwe mu bintu byatumye football iba transition yo gushaka ubuzima nyine uravuze ngo ubu wifuza ko umwana wawe atajya muri struggle zo gukina nk'inzira nyine yatuma abona ubuzima wowe yabaye ikiraro wabonaga ubuzima budashoboka uhitamo kwinjira mu nzira yo gukina umupira w'amaguru ubuzima bwarashobokaga ariko kugira ngo ugire nko ku rwego wenda ngezeho cyangwa ube wakina muri APR cyangwa muri Rayon Sports buriya deep nyine mu mutima ubajije umuntu ahantu aba yaraciye ibintu uhura nabyo bisaba umutima ukomeye wo kwihangana kuko sinibaza ko wamara wenda nk'icyumweru ubyuka saa kumi n'imwe za nimu gitondo wiruka n'imvura yaba iri kugukiruka cyangwa imyitozo mukora mu kibuga ukaba wamara sezo yose utagiye mu kibuga ku gahinda nyine kugira ngo ubimanajinge buca umuntu ufite umutima ukomeye nyine hari igihe wageze wumva ku mupira w'amaguru wapi yewe mba numva nahangana mpaka ntabwo ncika intege niba wakora iki ntabwo napfa gucika hari igihe cyageze wumva ucitse intege ntabwo bibura kuko hari n'abatoza muhura bakaba umutoza akaba atakwiyumvamo ariko nyine wowe iyo utari umuntu nabwo ufite nk'uwo mutima ukomeye ushobora gukora tizi ukaba ari wowe umeze neza ntujye no kuri benshi niyihe kipe abedi yakinnyemo buri gihe abantu bagahora bavuga ngo kuki abedi atabanza mu kibuga ni polisi ni ayisi kigali ndumva ntari kubikurura neza kiriya gihe byari bimeze bite kuko rwose uvuze ibyo bintu mitangaruriye iyo senariyo ni muri ayisi kigali kuko buri gihe abantu bavugaga ngo gute abedi ahamagarwa muri ekipe nasiyonari gute abedi akora imyitozo gute abedi ahubwo ugere kandi utembe uzana ibyo uri kuvuga iyo abantu bavuga gutyo ukayikubona mu kibuga ntabwo ukabona hanze positive feedback abantu bose bati abedi yakagombye ariko ukabona abedi ntiyagezemo abedi ubwo ubuzima umukeneye wowe mate ahantu ngiye wenda bitandukaniye wenda nk'umuntu ukina hanze burya bibaho ko wowe wenda ufite umunyamakuru wemera urenze nawe ufite umunyamakuru urenze wenda ngiye ntabwo nakwiyemera kuko uwo twakinaga ku mwanya umwe yari grand frere wanjye ko yego nanjye naratsindaga ariko shabarara hari n'ibintu byinshi namwigiragaho ntabwo navuga ngo fate shabarara ajye hanze ngiye mbanzemo kandi koko nanjye mbibona ko akina neza nyine kundusha ariko ndacyari muto kuri hari ibintu byinshi namwigiraga nimba yakinaga akaba yatsinda icyo gitego nanjye nkajyamo buri gihe nkatsinda mba numva ari sawa tu turi kumwe rero na Biramahire Abedi reka mpite njya ahantu ntashaka kugera ariko birasa nk'aho ni kariyeri yawe nibyo ariko birasa nk'aho binahura n'umuryango wawe twagiye tubona mu myaka yashize twagize n'amahirwe tugiye ikiganiro cyitwa ijaba tu fifite kiba ku gihe cy'umweru tubiganira mu minsi yashize tuganira uburyo ubuzima bw'umukinnyi bwahindutse muri ino myaka 30 ishize aho umukinnyi ari umuntu usanzwe ariko umukinnyi ni umuntu ukomeye cyane bitewe no kwinjiza bitewe n'uburyo yinjiza kuko akinjiza mu buryo bwinshi hari bashobora kwinjiza banyuze muri biburisite umushahara rekiritema prime n'ibindi turi kuganira nko ku bakinnyi bati abakinnyi runaka cyitwa twafashe kestori ya Jacques Tuyisenge umaze gufite umuryango nawe afite atuye afite amaparitema i Kigali abantu bakodesha ujye utekereza ntihari abakinnyi mwakinanye bari banakomeye ku ngubu ubona ubuzima bubagoye nyuma yo kureka umupira abedi watangiye gutekereza igihe cyose wari ku mupira kuko
kumukinyi ni ibintu bibiri agende yakotunga coach gahe cyo giyaduhaye nuko career y'umu iyo ikintu gishingiye ku mpano ntago ubuze igihe kizagararira gishobora guhagarika igihe wagiteganyirije n'igihe utagiteganyije n'urugero nk'umuntu watubwiye uti mfite amasezerano y'umwaka wakibare ndiko bote ndafite imyaka 27 cyangwa 28 uvuga uti nzageza kuri 35 ariko kuri 30 ukagira imvune ikomeye ishobora gutuma udakomeza nubwo utabikwifuza ariko ndashaka kugira ugitekereza ikintu nibyo business mwaratangiye utekereza ikintu cyatuma bavuze ati sinshaka kumwanangiza struggleinga ugiye bitekereza cyangwa nanabigeze kuri ikintu cyose uri gukora cyawugeze kure kuri ugitekereza hazaza hawe abeda atari gukina ubundi ibyo nibyo nicara nitekereza ndabitekereza wenda sinzi ko ari ngombwa bwa ariko nyine birahari tu detaje ya birahari nabitegwe byose uvuze na 60% nabiteguye pe kuko bo bedi bibaye nko kwagaye ku mupira gutya ntaho twabona bedi ikintu wahitujya gukora cyao na kibazo ntaho twabona bedi yo muri Ethiopia wenda dusaba ngo umpagate oya na kibazo nagira ubu ngubu na kibazo nagira felicitations cyane abedi reka tugushimire cyane ibiruhuko byiza ndumva ugifite iminsi mu Rwanda yarabure nk'icyumweru kimwe n'igice Kandi amahirwe masa tuzurize famiye ndabasuza Oni Abedi Biramahire akaba ari umukinnyi w'ikipe ya US Donk muri Mozambique niyo bari umutumirwa wacu uyu munsi muri RTV kickoff watuganirije kuva kuri kariyeri ye aho yerekeza watubwiye ko agifite ubungubu yamaze kongera amasezerano y'umwaka umwe akinira ikipe ya US Donk bivuze ngo nubwo bari mu kiruhuko cyo gusoza umwaka w'imikino bagomba gusubirayo bakajya kwitegura itangira ry'umwaka utaha w'imikino uzatangira mu kwezi kwa gatatu kuyu mwaka reka rero tunamusezerere ariko kandi turacyari muri RTV kickoff mu kanya gato turaje dukiye mu gice cyacu cya nyuma turebere hamwe igikombe cya Afrika aho kigeze nuko byifashe nyuma yo gusezerera Biramahire Abedi reka twinjire kuri Tour du Rwanda iminsi yavuye mu mwaka iva mu mezi tugeze ku minsi kuko tariki ya 18 pine ya mbere irakandagira mu mihanda ya Kigali no mu ntara zigize u Rwanda reka twinjire muri Tour du Rwanda Yoni Total Energy bo batanze abandi umushi siko bavuze bageze mu Rwanda amazi igihe bari gukora camp imwe bazahita basubirwa kuko bafite isiganwa yitwa Tour de la Province ariko hari n'abazaguma hano bazakina Tour du Rwanda uyu yitwa Sandy Djaride yatwaye wakoze kano ka video yanatwaye tapi ya Tour du Rwanda niba nibuka neza ariko ikintu kimwe nibajije bigera gute kugiranga indirimbo igafata igire mu Faransa umuntu mu Faransa ite yumva ati indirimbo birakunda so bari mu Rwanda bigukora bari muri camp kimwe na ni akipe yitwa mixte nabo bari mu Rwanda aho bo barimo ubu ngubu imana cyane na Hero Cycling Cup isiganwa ari kwera mu gace ka Remera kugeza ubu ngubu reka tujye ku munsi wejo nibwo amakipe 20 azakina Tour du Rwanda yemejwe by'umwihariko rigogara igice tumenyere cyane muri Tour du Rwanda cyitwa development team abantu bibona igice cya mbere ni ama pro team harimo ikipe ya Chris Froome azagaruka harimo ikipe ya Tottenham dozo tubona ikipe ya Porti Cometa ndetse n'ikipe ya Bingo yo mu gihugu cy'Ubiligi indi niyo muri Espagne
cyari cyo cyakabiri kimwe mu makipe menshi n'amakipe ubundi hari continental z'ubwoko bubiri ubundi nicyo gice cya nyuma cy'iprofessionnel kuko tugiye ikipe ya World 2 tukagira Pro Team tukagira na UCI kugeza ubugiye kuri cyari gice cyo mice bibiri nabyo harimo amakipe ari continental ndetse kikamo n'amace n'igice cy'icyo tita continental development team continental development team na amakipe yabatanye imyaka 23 ariko y'amakipe ya World 2 uko nk'urugero nka Sudan Quick Step ni ikipe nkuru Astana ikipe ya World 2 Lotto Destiny ikipe ya World 2 Groupama FDJ ni World 2 ndetse n'ikipe ya EA I know yinjemo ikinamo Stade Pogacar ku munsi wejo ndetse n'ikipe ya DSM na makipe ya World 2 development team rero nicyo kuyatinyamo umwe reka mfate nk'urugero rw'umwaka ushize umwaka ushize ikipe ya iriya ikipe ya Quick Step urabyuka ko umunsi iminsi ibiri ya mbere irwamagana ndetse na no majyepfo umukinnyi wabo yatwaye etape ebyiri noneho uyu musore wandi witwa William Rosself aza kwambara mayo jone iminsi ibiri bivuze ngo nibura mu minsi 8 y'aturudi Rwanda ine baba bayifite mu biganza byayo so aya makipe abarimo bakinnyi bifuza kontra za World 2 kuryo anaza mu Rwanda anabitekereza ko nk'uyu musore William Rosself wambaye mayo jone ya turudi Rwanda yamaze kuzamuka mu ikipe ya Bajiera Philippe ashobora kuzakina amasiganwa akomeye ariko we yasabye bagenzi ko bemera gukorera camp muri Espagne yasabye ikipe yuko agaruka mu Rwanda kwanza gukemura ikibazo afite noneho bikaza kubera ikibazo gikomeye gute kuri ama ikipe yandi nuko we abakina nk'inkubaganye ntacyo aramira ahubwo barashaka kugaragara in fact ni kwa kundi umukinnyi ababonye hanagiye kugaragarira so urumva nk'umwe akushize yaraje wa kabiri kuko niwe ukaneza yatwaye Tour du Rwanda Enoch Murbane yatwaye Tour du Rwanda banganye ibihe ikintu cyacemo ndumva ari imyanya basorejeho bagiye basezeho kuko irabara icyavuyemo rero nuko yahisemo ko agaruka kugira ngo nubwo azamutse hejuru mu ikipe ya World 2 ariko agende irisiganwa yaje rikamushomya nk'intu kino nari twaye gusa ariko araza hore na Enoch ko Enoch azaza ariko umwe n'ikipe ya Kazakhstan ariko we yazamutse mu ikipe kuko yavuye mu ikipe ya Bardiani ajya mu ikipe ya Kazakhstan nkuru ariko naravuga ngo reka mansubiye kuko buriya ikintu kimwe iwanyu ni iwanyu ni ukugaruka muri Afurika kugira ngo yongere akumve nibyo ni ugusubira mu rugo Eritrea imwe mu makipe y'ibihugu tuniteze ko izaza ikomeye kuko bahisemo abakadre babo bose bahisemo kuza bagakinira ikipe yabo y'igihugu Tour du Rwanda turayivuga amakipe yose azitabira amaze kumenyekana ariko reka twongeye dusubize abantu nanone gato amaso inyuma ku maetape kuko wasanga benshi babiheruka ubwo twari turi muri presentation yaho bagomba kuzanyura ni stage mu by'umwihariko ni Tour du Rwanda 2024 tugiye kuzabonamo time trial tugiye kuzabonamo kwinjira za Kinigi mu by'ukuri ni ubwa mbere mu mateka ya Tour du Rwanda kuva 2009 agiye kuba cyitwa Team Temu Trial kinamo ni uko ngo mu bakinnyi batanu bakina bose bagurukira icyarimwe mu kanya mu 3 bagaguruka ikipe ya kabiri iyo bagiye kubara ibihe babara ibihe by'abakinnyi ba bane bonyine ku cyumwe asigara impamvu umwe asigara nuko nubwo twita abantu bavuga kuki umukino w'amagara umukino kimwe n'umuntu ku giti cye ariko ahangaha bashaka kwerekana impamvu ari abakina nk'ikipe wa mukino umwe aho umuvuduko bagenzi be agakoresha imbaraga z'umurenge zigatuma ashobora kutarangiza na bagenzi be ariko icyabasabwa ni uko agomba kurenga umurongo nono bizagenda gutera ngo aboneke mayo jone ko azabakinnye nk'ikipe nubwo ari umunsi wa mbere umukinnyi wa mbere w'ikipe iza bagize ibihe byiza uzakandagiza igare rye mu murongo ni uzambara mayo jone ya Tour du Rwanda ukeye gusaba rero niba amaze kubona calendrier wategura gahunda zawe nono ko avuga uti kuva ku itariki ya 18 kugeza ku 25 ndi muri konje iyo ni Tour du Rwanda 2023 tuzafatira umwanya tukayigarukaho cyane ko turi kwinjira mu minsi yayo ya nyuma tukanareba no ku ruhande rw'abanyarwanda imyiteguro aho igeze cyane ko ubu tuvugana bamwe muri bo bari muri Heroes Cycling Cup iri kubera hano mu mujyi wa Kigali by'umwihariko bari guhagurukira hano kuri BK Arena bakaba ari naho baza gusoreza kuva mu ba junior kugera ku bakuru abari bari muri camp bose bayitabiriye urumva ko dufite umwanya uhagije wo kuza yiganiraho reka tujye muri sitting volleyball ikipe y'igihugu y'abagabo n'abagore bakomeje imyiteguro ariko ijoro rya cyeye byagenze gutya We're gonna have some good times with good friends, making good memories. Little bit of sunshine and good vibes, yeah, that's all we need. And we ain't gonna worry, ain't in a hurry.
yitwa Murebwayire Claudine yizirije isabukuru muri kamba nicyo twibaje twaje bundi twakibaje turi kumwe nanzi komita mvuga kuri bureka mubwiye buri kamba yose twadifite mu anniversaire yego yabakobwa ariko abahungu narwo amenya aho ibintu byabo bana bigira batonto ibanze ko bacumbitse muri hoteli ariko nta nubwo babaye mvite Oui, non, oui, comme quoi. Oui, je vais inviter à ce que tu y aies. Bon, je vais dire. Oui, je vais dire. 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 Je yakomeje gufeta anniversaire afite okay reka ngaruke iyo ugeze kuri 30 uryo wamaze gukura amaze kugira abana anniversaire ugomba kuzihari abana n'umugore rimwe na rimwe ahubwo ategeze ko wenda uvuga uti nuje 40 nayifunze nuje 50 iyo bireyo none cyo giye bari bitangaza abagambo namuyiziza hari ikintu mwagezeho yee cyane muve na baro twabatse ntihagenda ya Reka darye uvuga uti jewe ikintu maze kubona iyo ibintu ari byo ntago bigushimisha ahubwo bikoreye nabandi biragushimisha kurushaho yego so buriya igihe namenye ko bayiwikore mpita mpindura gahunda nkashaka akazi ko gatuma ntata kumana ndaho nkijije ukaza gutaha watu nkagenda oya nkagenda nsanga ariko nabagutege hari ariko ntiwaruyirimora anniversaire ya nyuma y'ubukwe anniversaire imbere y'ubukwe oya twayifese ku munsi w'ubukwe twarakuretse duta dufata ku munsi w'ubukwe baje ari yabanje nk'ibinyamirambo cyangwa ya yindi nkiri umuntu w'umusirimu ari inyamirambo nimwe watereye imivi ariko uzatuma ibintu byose bishyira hanze kuva uriya munsi nanze ama anniversaire sinkuba nagiye umuntu ntungura buriya niyo mpamvu niba wumva ngo uhamagara wenda uvuga uti surprise ndagaba nkubwira nti se umutuku cyangwa icyatsi iyo niyo surprise yanjye ko mbihagaze imbere nkabona ari umutuku umuhondo icyatsi urashaka iki ukambwira uti genda shaka umutuku ubwo nyine ni surprise ubwo niyo surprise kuko mbizanye ko ati uyu iki cyatsi wazanye nkabona ntagikunda buge iyo ni ama ekipe y'igihugu ya sitting volleyball kuri 27 yego mu rukerera bizaba byamaze kugera 28 bakomeje rero imyiteguro n'imyitozo bari gukora kabiri ku munsi yaba ari mu bagabo ndetse no mu bagore bari kwitegura kwerekeza mu gihugu cya Nigeria aho bagiye gushakira itike yo kwerekeza mu mikino paralympic izabera Paris mu meshi y'uyu mwaka turimo mu bagore inzira yoroshye cyane mu bagabo niho bategereje kuzareba nimba bazikura imbere ya Misiri ariko abagore bo sha sinjya mbona abanyarwanda dukunda guserebura intsinzi nashike baba bitegura guserebura Nigeria ntiyakoraho bamaze bafite gatike y'i Paris yego ku byararangiye none se umuntu bahatanaga muri Afrika yari Misiri y'abagore nasigaye kubitwa tubaze ubwambe numvise umunyarwanda uzaba uri i Paris afite n'ikize yamaze gutegufunga isakoshi ya nimuna afite intuze no kuri do bre tuzareba match kuno ziva zaba zimeze mu bagore na ekipe nimwe higa u Rwanda yose aracyari hasi Misiri nayo basigaye ku 3 kubusa noneho nta nubwo zitabira iki gikombe nakunze kandi kamwe narakavuze ko ni kwa mbere nibura atangiye kuza amazina mashya kuko ntabwo aba bakinyi ntabwo bwose bane muri sitting volleyball ngo ikintu cyago buriya Nyagakecuru yarapfuye ariko ibisi byahuye birasigara so ntago muri bisi byahuye rero kuko bakinye 2012 bakina 2012 ni basaza babo bo ni 2016 ni wagiye bwa mbere ariko ntago reka gukina nibyo nabyo ariko nta ni ikipe yari hari ni babaye bahari kandi so 2016 20 i Tokyo 24 ntago rusangireze ntago yari ko buriya muri sitting mo umukinyi atinda amera nk'umuvinyi kurya na rusengero se bazabari yego ko ahubwo naho bakaharenga niko sitting niko imikino abantu bafite ubumuga bigenda